Tangiye inkuru yacu n'umukobwa, umugore yari ari muri dushe ari gukaraba, ngo hirya hahise haturuka umuntu mu muryango, ubona ko disi ni umutipe w'ijeya, umutipe w'ibogari, ari kwiyumvira umuziki, afite écouteurs mu matwi. Disi yaraje muri dushe gake gake, ariko hino ntabwo yinjiyemo imbere. Arimo arashaka iki? Arimo arashaka isume. Aba arayibonye, ati: "Kumbe isume ninde arayitwaye?" Ubwo disi yarayitwaye, nta nubwo yagiye muri dushe, ashobora kuba atazi ko disi hari n'umuntu urimo. Yarayitwaye, yarangije kuyitwara yongera arayisubirirayo nk'uko muri kubibona. Ubwo disi yaragiye, undi nawe ari muri dushe arasohoka ngo arebe ya sume yazanye. Kumbe ashobora kuba yatwaye isume itari iye, yatwaye isume y'umutipe. Rebera nawe, umutipe we yahise yisubirirayo. Ubwo disi umugore mu guhindukira yabuze isume, ati: "Undi ntwara isume se, isume nsize aha ngaha igiye hehe?" Ariko disi nta nubwo isume ari iye, y'uriya musore. Ese kubera icyo ashaka kuyitwara? Turaza kubona impamvu nyine ashaka kuyitwara. Ubwo disi arakwereka umukobwa, umugore yongera ararunguruka, avuga ati: "Se nta yindi nabona aha ngaha, kandi nsohoka bashobora kumbona." Ubwo disi yarasohotse gake gake, abona indi sume y'umutuku hirya, agenda gake gake ariko atasohoka mu muryango ngo hatagira umuntu umubona. Ubwo disi yaragiye ahita ayifata gake gake. Ndagushimira ko subscribe, kandi utarayikora ndagusaba ngo uyikore. Imana iguhe umugisha. Disi arakwereka umusore yaragiye n'isume ye, yigira muri salo nyine, ajya kwiyumvira umuziki, ariko ari kwihanagura, ubona ko nawe asa nawe ahari, ubona ko nyine yari amaze gukaraba cyangwa se ari kwihanagura nyine nk'umuntu umaze kuruha. Disi rero umuziki, ariko disi ni umutipe w'ibugari, ni umutipe w'ijeya nk'uko muri kubibona, arimo kwiyumvira umuziki arebera mu kirahure hanze. Undi nawe asohoka, wa wundi avuye muri dushe, araza ageze muri salo asanga wa mutipe niho yibereye, ari kumva umuziki, yambaye na ya sume y'umutuku. Amubwira ati: "Ariko ubundi nkawe wabaye ute?" Ngo disi n'umutipe aho ari umukozi wo muri runo rugo, uyu mutipe ni umukozi wo muri runo rugo. Ngo disi yese yikanga, ati: "Mbabarira mabuja, mbabarira pe, mbabarira rwose." Umugore ati: "Ndavuze ngo sohoka nigendere." Ubwo disi arimo kumubwira ati ngo uva hano ntambuke, kandi iki cyumba ahangaha ahagaze nyine niho hari umuryango w'icyumba kijya kwa mabuja. Amubwira ati: "Sohoka niyambarire, uranyumva neza?" Ubwo disi umutipe atarasohoka, wa mugore se akayasume. Ndebere nawe, kandi isume niyo mutipe. Ese kubera iki n'umudamu nubwo ari nyirabuja ashaka kuyaka uno musore? Ndebera nawe ko disi barakwereka wa mumama, umumama wacu nyine, uyu mabuja w'uyu musore isigaye aho ngaho nyine yumiwe, ubona ko disi nziza no kwitekerereza, ubona ko disi ndebera ko utekereza ati: "Ubundi ariko sha nzagufatisha." Ndebera, ariko umwaka isume ye yanayitwaye muri dushe. Ndebere abagore b'iki gihe, ajya gufata isume y'umukozi we akayitwara muri dushe ngo abe ariyo akoresha. Nese ubundi abona umutipe we, ariko bigenza ute? Ngo akwereke umutipe se agenda yegereza imodoka nk'ibisanzwe. Kwegereza imodoka, mabuja nawe yariteguye. Amaze kwitegura nyine yarasohotse gake gake aza amusatira. Undi nawe ari koza imodoka ye, ngo yagiye kwigira mu kazi, aramusatira, aramukanga, ati: "Mabuja," ati: "Ubundi kuki njyewe ntwarira isume? Kandi ntabwo nakubwiye neza, kuki wantwariye isume?" Undi ati: "Ako isume njyewe ni iyanjye." Umugore ati: "Ibyirimo byose bino rugo byose ni ibyanjye, waba warabyizaniye utaba warabyizaniye, kuko naraguhaye akazi, nemeye gukoresha ibintu nshaka, uranyumva neza?" Ndetse urakwereka umutipe nyine akundi yari kubigenza, yahise amusiga aho ngaho arigendera. Ndetse batwereka undi munsi wa mugore yahagaze none muri wa muryango, yahise agenda ajya muri salo. Umutipe nawe baramubwiye ati: "Duhurire hejuru muri salo, uranyumva neza?" Udisi byaramucanze, ati yaje aseka, ati: "Ese uko umpamagaye ahangaha, kandi ahangaha ariho hajya mu cyumba cyawe?" Umumabuja ati: "Ariko se nyegera hino, nyegera hino nkubwire, uranyumva neza? Nyegera hino rega. Ese uzi ko nzahora mvuga nabi?" Ati: "Ahubwo gira ukinga aho ngaho." Kugeza kwereka umusore ati: "Oya, aha rwose ni mu cyumba cyawe, njyewe ntabwo naza nko ahangaha." Mabuja ati: "Ariko si njyewe utegeka ahangaha." Gusa kwereka umumabuja, rebera nawe, yatangiye kugenda ajya kuri wa mutipe, gusa no kumukorakora gake gake. Rebera nawe umumabuja, kandi ngafite umugabo, sinzi afite umugabo. Rebera, ese ahangaha wari umusore ahantu ho wahava? Simbizi. Disi barakwereka umutipe ati: "Oya mabuja, wapi, igihe cyanzanye ahangaha ni ugukora akazi, kandi ibintu mpembera genda nabishimira, rero oya, kanigendere rwose." Mabuja ati: "Oya, ariko si nkawe, uretse gatoya nisobanura wowe ntabishaka, sinzi ngo arashaka iki." Rebera nawe mu mabuja hindukiye gatoya, arahindukiye, umuti byamucanze. Turi kundi mu mabuja ubundi akudusura kuri umutipe y'ibugari gusa kwiri ku mabuja. Yahise azana impapuro, atangira kumubwira ati: "Urabizi se, urabona iyi karamu se, nuyifata hanyuma ugasinya kuri izi mpapuro, njyewe ngiye gukongeza umushahara. Uranyumva neza? Ngiye gukongeza umushahara, kandi nyine ugomba kubikora. Yewe, nubikora ndakongeza umushahara." Umutipe no ku mafaranga areba ati: "Koko se koko?" Umutipe ati, umutima ati: Njyewe ndaba nongeje umushahara, ndaba mwongejwe, ndangiza mbone na mabuja. Ewana, ati ni imigisha mu yindi." Gusa kwereka umutipe yabanje kumureba ati: "Aho se koko mabuja, ibintu uvuga nibyo koko?" Bakwereka nyine umutipe we yahise yisinya y'amapuro ati: "Yawana, okay, ntacyo bitwaye. Nubundi se ko ari wanyizaniye, ntabwo ugomba kugenda." Gusa kuri kadisi ni mabuja mwiza. Ese waba uri umukozi, waba uri umusore, tubwire wa musore we, wabigenza ute? Ahantu uyu mabuja wamureka cyangwa wahagumanye ukavuga ati: "Nakora ikintu nsaba"? Si byose kudisi urakwereka umumabuja amubwiye ati: "Aha, urakoze kunsinyira impapuro, ngewe nkongeje umushahara, uranyumva neza? Kandi niba nkongeje umushahara, bivuze yuko nyine ikintu nshaka ugomba kugikora." Kudisi umumabuja aho gushaka kumubwira ati nyine ngo baryamane. Rebera nawe umusore nyine, sinzi niba yarabikoze, twahereye bakiri aho ngaho. Barakwereka haje umugabo gake gake nyine, biri mu modoka ye nk'uko muri kwibona hasa, gake gake ari kwifiringira ubuzima, ari kwifiringira imodoka ye, ari kuza abona ko disi yaje, araparika, akora umukandara gake gake. Uri kwibona umugabo utikuraho, ukabona ko nyine umuherwe, ariko nawe arakaye. Ewana, nk'uko muri kubibona, ndagusaba ukore subscribe, kandi nawe utarayikora ndagusaba ngo uyikore. Imana iguhe umugisha. Nawe ufunguye link ya WhatsApp, ushaka jya joininga, tukaba tuganira gake gake, nta kibazo. Ngo barakwereka wa mumama yinjiye, wa musore asimonye ko uyu mugore yarikodinze, yafashe telefone ashyira hasi nk'uko muri kubibona. Njye mbonye ko arimo kuri muri kodinga byose. Umugore barakwereka ati hinjiye n'umugabo. Uyu mugabo ntabwo ari umugabo we kuko nk'uko wabana, sinzi ngo umugabo w'uyu mugore yagiye he. Iki kigabo iyo kiza bisanzwe nk'uko kiza, nk'uko muba mubibona, uyu mugore we akakirya ibifaranga kutisa umudamu no icyo gihe ino nshuro amwiriye nk'uko muri kubibona, atangira kumuryaho gake gake, kandi twabonye ko arimo no kumurikodinga. Ndetse arakwereka umudamu yicaye ati: "Oya, uyu munsi ntabwo tubikora, si byo se?" Kutisa yahise yicara ku buriri. Ndeba nawe kano gasuzuguro, yicarira ku buriri ati: "Okay, uze ku buriri cyangwa ubyihorere, uyu munsi ngenda nifite n'ibyishimo." Ndetse muri kureba telefone hirya irimo iramurikodinga. Umugabo ati: "Ibi twayigize, ariko njye nanahaza da, ngomba kuhaza." Ati: "Ariko ngiye kamaze nkubwire, ngiye ntabwo bankeneraho. Ngiye niba naguha amafaranga yanjye, ugomba kujya ukora ikintu nyine ngusabye cyose, uranyumva neza?" Udisi uyu n'umudamu yamuririye amafaranga, none kuri ino nshuro bibanze yuko baryamana, kandi n'umugore nyine we asigaye ajya kwirebera nde? Wa mukozi we nyine. Ndebe ngo nawe ngo wibogari nyine ngo kurusha iki uyu nguyu bari kumwe. Umudamu yaraje ati: "Turamubwira wa musore we, uyu munsi nshaka kubwira ko hari akadeal ushaka kunkenera. Urabona ino telefone, urabona aya mashusho, uri kubona aya mashusho? Weho ugiye noneho nahamagaye polisi, weho polisi naza umubwire yuko ari wabibonye nyine, ari wabifotoye kugira iki, ari gufata ku ngufu, ari gufata ku ngufu, uranyumva neza? Nshaka ko noneho ibintu birangira." Umukozi ati: "Ariko se ko ndeba ari uwabyifotoreye yagufashe ku ngufu?" Ati, mabuja ati: "Nakubwiye ngo simikwishyurira, kandi ejo bundi waransinyiye impapuro, bivuze yuko nyine unabyanze njyewe natunganyiriza umushahara, uranyumva neza? Icyo muza cyose ugomba kugira iki, ugomba kugikora." Rero nawe umugabo yagiye yicara muri salo. Umusore yaraje nyine, umusore yaraje atangiye kubwira umugabo ati: "E e e e e, nta soni, bashaka gufatira amabuja ku ngufu? Nta soni? Njye nshinzwe kumurinda, ntabwo bishoboka njyewe ko nabyemera." Kuri se mabuja yahise yinjira, arinjira gake gake, afite impapuro, afite na ya telefone yafashe ya videwo. Udise yaragiye ahita yereka wa mugabo ati: "Wabonye ukuntu bashatse kumfata ku ngufu? Wabibonye ariko bashatse kumfata ku ngufu, ko noneho uraza gusobanura impamvu wanyinjiriye mu nzu." Ngo disi umugabo yaguye mu gatego. Ndeba nawe ukuntu abagore bagushanya mu gatego. Umugabo yarikanze, avuga ati: "Ndapfuye, ibyanjye bindangiriyeho." Kutisi umugabo yahagutse n'umujinya, ashaka gukubita n'umukobwa. Umutipe atitamikamo hagati ati: "E e e e, itonde, itonde, itonde." Kuko reka bakiri aho ngaho bose barebye imbere. Umugabo yarikanze ati: "E e e e e, kandi se ni ibiki kandi bibaye? Eh, ni ikibaye? Nta soni koko? Jyewe ibi ntabwo nabyemera." Sinzi ngo habaye iki. Ubwo bakwereka hari hinjiye polisi. Polisi yaraje kitazi ko uriya mugabo bamugambaniye. Rero twabonye ko bamugambaniye n'iriya videwo, umugore wayifashe nyine yarayifashe nk'uko muri kubibona. Araza kugeza nta kindi kintu bakoze. Niba hari ibimenyetso bigushinja, hafashe umugabo bamushyira mu buroko. Polisi amutwara ati: "Umva, ugomba kugira iki? Ugomba kubiryozwa." Umugabo ati: "Ariko umenye ko uri igicucu kandi ukuri kuzamenyekana, uranyumva neza?" Ndetse umugabo baramugambaniye, si ubundi wajyaga mu ngo z'abandi. Ndebera nawe, ndetse umugore aha ngaha nawe ni umusazi, ni umugambanyi. Umusore yikanzemo ati: "E e e, uyu mabusha mfitera ibintu ansaba ko njye nzabibasha." Ndebera nawe, umusore nawe ashaka kumushyirishamo. Umusore kwirika mabuja yarishimye, ariko umusore biramurakaza. Udisi bakweretse yasizana na za mpapuro, baravuga ati udisi umudamu yasimwe za mpapuro, ati: "Impapuro zanjye izi ngizi, ahangaha nuriya mugabo wasinye yansinyiye, uranyumva neza?" Udisi barakwereka umugabo yashatse kuzibamo cyane n'umupolisi atazimwaka, ati: "Oya, wibijyamo cyane, ibi ni ibimenyetso naguhaye, uranyumva neza?" Udisi barakwereka umusore nawe yaramusetse. Umusore yaramusetse, atangira kumurega nawe ati: "Uyu mudamu yafashe ku ngufu, uyu ni mabuja yanjye yafashe ku ngufu, none yaransinyishije n'impapuro nyine ambwira yuko ngazampa amafaranga menshi, nta nayo yamaye, kandi uriya mugabo yamugambaniye." Muri kino kintu bakoze, umugabo nawe basi afata wa mugore amushyira mu mapingu. Umudamu byamubabaje, aturiye igicucu, nasoni urandega kuko urantanga hanze. Dushobora kwereka inkozi y'ibibi, umugabo nawe baramutwaye. Imana ibarinde, turabakunda cyane, ese ko mukuyemo isomo.